Ziba. Wagize impuhwe. Unyica uyu munsi, nari nafunze nirije. Haji. Uratuma ndya. Inshuti yawe. Bararuka. Haji, sindi inshuti yawe, Haji. Haji. Nonaha ntabwo ndi inshuti yawe, man. Muri gereza mbata. God have mercy upon us. Yewe wowe, bite kudufotora? Siba amafoto wafotoye. Ni izina ry'Imana, ntabwo nigeze mfotora. Wafotoye cyangwa ntabwo wafotoye? Nafotoye. Wafotoye amafoto. Urumwagasha none amafoto usigaye ko ari meza, telefone ifotora nayikurahe? Ntabwo ari mukuru, ni hano mu mujyi. Ndagarutse. Uragarutse, ni karibu, urisanga. Nza ngaruka rwose. Nzanye n'umukiriya, mukubise umurabyo amafoto abiri, amwe ati njyanayo. Hano ngo niho bita? Aho rero niho bita kwa Rujama Phone Shop, ka free zone mu mujyi. Naho ubundi nanumiwe. God have mercy upon us. Boss. Boss. Ntibijyana mu kinamba. Wandekuye. Wandekuye. Uhita ugenda ngukingurire se nakangukingurire? Mubaze iki? Garuka, garuka, hagarara wari uhagaze, hagarara wari uhagaze. Reka ngukingurire. Ceceka wamara byose ndimo ndabwira. Iyo ufashe moto yanjye ukaza ukicara sora gutyo, ugamije iki, eh? Ngiye kuyaguhanagurira. Kwihanagura se ko yahanagura? Ukuramo amapine ukarambika hasi, ugatereka amajante hasi, nta n'isoni? Ntabwo. Iyi moto z'amafaranga ihagaze wowe urayizi? Ariko biba binababaje pe, birababaje. Ariko ntabwo nakumva ko umugore ahantu afata umwanzuro wo kuvuga ati ngaragiye, ari wowe wabiteye. Ntabwo ari ngewe. Abagore b'iki gihe ntabwo bazi wowe. Abagore b'iki gihe kubera bahawe, noneho abagore ba kera bari abakera, ariko noneho kubera bahawe ijambo baravuga rikumvikana. Umugore uramuga agashaka kuba ari ushaka kugutegeka, akaba ari ushaka kuyobora mu rugo rwawe akagutegeka. Ubu abagabo twaciye bugufi, ukamucira bugufi, ariko wagera ukumva birakunaniye neza neza. Niyo mpamvu bavuze ngo urugo ni ishuri. Urugo ni ishuri, nta Ihangane. Ndihanganye. Nase ureba ahantu Ariko ugeze. yarambabaje, yanteye agahinda kanini kanini, yanteye agahinda. Birumvikana. Karambabaza cyane. Birumvikana. Ntabwo ikibazo gihari ni kimwe. Ubwo urabona aho uri kugana, uri gusubira ibuto cyangwa uri gukura ujya hejuru? Wanje ndi mu gusaza, ndi mu gusaza, ndi mu gukura. Urayizi moto? Hari moto uri kubonaho? Hari uri kubona? Ufite ubwenge? Nta bwenge ufite. Ndaparika moto ukaza ukayizunguza, ukayicurika paka ishizemo umuriro neza neza. Iki? Iki? Inde? Pfukama hasi, va. Turimo urabyumva. Pfukama vuba kandi. Gira vuba. Ntabwo ndi kuzunguka. Pfukama hano. Pfukama hano. Ntabwo ari n'umukino. Akomeza, ndimo ndakina nawe. Ndimo ndakina. Pfukama hano, pfukama hano. Wowe uraza ugasanga moto nayiparitse. Ukayegeza kugeza ubwo batiri ibaye batiri irogoye. Inde? Batiri irogoye. Iki? Subizamo umuriro wari urimo hariya. Subizamo umuriro wari urimo hariya. Ntabwo uri kumva. Subizamo umuriro wari urimo hano ugire ngo niba 100%. Subizamo 100% ririmo. 100%. 100% yari irimo, yisubizemo hariya hejuru. Isonga agatara k'umutuku kawe. Amafaranga. Nta mafaranga ufite? Kuki se ubonye imbaraga zo gukoresha full tank kuri kubibonera? Ibiceri by'ijana ntabwo mfite. Ubona yakiyangira kugezaho gute? Uretse. Nayishyize mu cyumba, nari nayishyize mu cyumba hejuru y'igitanda. Ubona yakiyangira kugezaho gute? Iki? Usigaye usanga mu cyumba ndyamye nambaye ubusa, ukandeba. Iki? Ufata amakonaki. Iki? Konaki yanjye kugezaho gute? Iki? Kugira ngo ubashe kwatsa iyi ngiyi, ndetse ntabwo uri kubibona. Kugira ngo konaki ijye kugezaho gute? Ifata uko wari uyifashe. Winjiye mu cyumba cyanjye gute? Ikonaki. Winjiye mu cyumba cyanjye gute? Nsubiza. Wakagombye basi kumuzana akaba ari hafi yawe, agufashe muri izo zabukuru, kuko byanga byakunda hari ibintu uzagera utabasha kwikorera, aba ari aho hafi abigukorera. Muri izo zabukuru rero araza akantera pressure, akantera pressure ahubwo kugira ngo hakaba aribwo ndushaho gusaza, kubera pressure arimo kuntera, kumbwira nabi, akantera pressure, bigatuma numva ahubwo niyo ntamureba imbere yanjye, kubera agahinda arimo kuntera, anteye, mba numva aribwo numva ndimo kugaruka mu Ikibazo nanone gihari, kuki ingo z'iki gihe bari gupfa ibintu bisa nk'aho bitagakwiye kuba Nyine umugore batandukana? yumva ko urugo yakabaye asigaye ari umugore akaba n'umugabo. Kuki ibintu muri gupfa biri kuruta ibyo mupfana, kandi byakabaye nta ruhu rutagira ibibazo? Ariko ikibazo gihari, amakosa se nabaho? Amakosa abaho, hari ayo Mubabarire. wihanganira, hari n'ayo wihanganira n'ayo utihanganira, ariko amakosa afite njyewe sinabasha kuyihanganira. Njye rero ntabwo uri inshuti yanjye, ntabwo nishimiye kukubona usa nkaho ubabaye kandi madamu wawe ari hakurya iriya. Wambonye winjiye nambaye ubusa, njyewe uratse ugafata kontake, wambonye, wambonye wowe. Chéri, wiriwe. Wese wabaye iki? Muri mu biki? Haguruka nyine. Ese wamureka agahaguruka? Ubu ngubu muri mu biki, abantu mungana gutya? Yarangije, yandangije. Yakwishe gute se kandi ukiri kuvuga? Ukuboko kw'impyiko, ukuboko. Yavuye mu mpyiko, yakuvunnye? Ngandebera umuntu w'abandi wamuvuna. Waretse kwiriza, wagabanyije kwiriza? Nigeze nkukubita? Oya. Nigeze nkubwira nabi? Nese kuri kumbwira ngo yakuvunnye? Yandangije. Kandi Yanakira, akira mu mpera. Kontake yimusubiza yongera ayifata. Ako se abantu b'abagabo mungana gutya muri mu biki? Urabona ndi umwana kubiza kutugira inama? Nta nama ndi kubajyaho, ko ntabwo ibintu muri ari byo. Uzi amafuti y'uyu muhungu, urayazi? Ayo yakoresha yose, ntabwo umuntu mujya Ku buryo umuntu ansanga ndi mu buriri ndyamye, akansimbuka, akankura urufunguzo Wabikoze? muri mu isoko. Yankubise nta n'igiheri kirimo mu mpantaro, ikibazo cyapfuye. Ndi kukubaza ngo wamusanze mu cyumba? Inde? Iki? Chéri wanjye, wamusanze mu cyumba? Wamusanze mu cyumba? Hindukira umurebe. Wamusanze mu cyumba? Utari kumbura ahangaha, ntabwo ndimo ndakanda. Yarangije none rero. Mbitse kubera ibyo kwiriza, ndayigukubita ihinduka umweyo. Ireba ukuntu ingana, ireba, uri kubibona? Ibintu byo kwiriza, ufashe moto yanjye ukayikuba, reba amapine urayamaze. Ako si Reba amapine wowe mashya cyane iyi yagejeje. moto, mbora umbwire, uri kubona yayitwaye? Reba ahantu amapine yagejeje, amapine Nyine ubu mashyashya. yayitwaye iki ku buryo ugenda gupfukamisha umuntu? Rero aya ngaya ntabwo ari yandi ya saveni, iyi moto ntabwo ari nka za zindi zindi, uri kumva? Arayikubye, batiri kuba empty. Nyine ikintu ndi kukubaza, si bateri, si ayandi ufite amafaranga ahagije Hanyuma kugera akwemerera ndagera ku cyuma gushyirishamo indi gute? bateri? Ndagera ku cyuma gute nyine? Arayisha, arayirangije, uri kumva? Urimo urashyiramo ikinyoteri kikaka icyatsi. Sinaye ndi kuyishyira mu kanwa. Ni ibiki? Ni ibiki? Iki? Ni ibiki mu kanogo? Inde? Ntabwo uyu mutwe wumva, ariko iyi ngiyi ni ishu wikoreye cyangwa ni umutwe? Uvuze. Nongeye kuvuga undeba. Habonetse undi muntu naza akamutwara. Oya, ntawamutwara usura umukecuru, ndi wamutwara. Nibyo, Uriya mukecuru ibaze umuntu arashaje. musaza nyaragiye. Arashaje, ntawamutwara. None Gusa iburi ikintu wenda nzakorera ko ashaje kugira ngo dusazane yo kuzasazira n'ubundi turashaje, icyo nicyo nzakorera, nta kindi. Ahubwo Icyo nicyo Imana nzakorera. iguhe. Mubwira agaruka agufashe, dore. Nzagerageza, ngiye kubyibazaho, ngiye kubitekerezaho cyane. Uzagera mu rugo ubwo nta kibazo, ubwo nujya amahoro nabwo uramenyesha, nta kibazo. Sawa sawa. Kandi ni ukuri Imana yakoze. Sawa sawa, urakoze. Umukecuru ngo ni umukecuru, ngo nawe bamutwara. Abakecuru niba batikura buri munsi tubyimba, mbona hano ruguru. Hano ruguru inzu nafite igice cy'igati kuhasanga ari niwe ngo umugore uri kuvuga. Ntamutwara. Ariko kuki ubu ingo z'iki gihe zisigaye zisa nkaho wagira ngo abasaza nibo bari gushwana? Ubonye nitwirirwa tuguruka hejuru ariko bikaguma mu gipangu. Mwati umuntu mwaratandukanye. Mwahitanye se bwo mwese mugapfa tukaza tugashyingura. Je kugisha inama haje. Ubwenge bwabo wajya ngo munsi y'ibirenge. Hasi ubundi mwabura gute gutandukana mutarabyiye ngo ababyeyi babahe umugisha. Ngo ni ugushyingiranwa koco. Koca nyine. Bakocana. Ngo nongere. Nanjye kuyishyira mu kanogo. Nakubaje ngo mu kanogo ni ibiki? Gutera akabariro. Moto zitera akabariro. Yewe nawe ngaho izamukubise ni nkeya. Ko ndabona nta bwenge. Mitsu, wongera kuzamura ubwo bujwi bwawe bumeze nk'ibijwangajwanga. Nta rurahita nkwasa. Uri kumva? Sohoka ari ututangwa. Sohoka. Sohoka hano uhita utaha, ntabwo ari we ndi kubwira. Genda Gutyo, genda umva. Komeza. Ndekura ugende. Komeza ndakwirukanye. Ndekura ahe ndekura. Urimo urakurura ndi. Genda Urimo urakurura ndi. genda. Urimo urakurura ndi. Urimo urakurura ndi. Heru. Reba moto yanjye iri ukuntu nayiguze, reba za kasike z'umutuku kazigize umuhondo. Erega nawe nuko ukomeza ibintu bidakwiye gukomezwa. Ntabwo rwose wambwira ngo moto nimba harya ngo ikoreshwa n'amashanyarazi wakirisha amazi. Ni iz'amashanyarazi uzi kugira ngo ngere kuri sitasiyo. Ntabwo watwara batiri se bakaguha indi. Ni ngombwa ngo moto uyijyaneyo. Havuyeho kabiri nuko ikuma igeze ku 98. Iyi moto ubundi mba ngomba kuyihagurutsa hano mu rugo Bwayibaze. yuzuye. Kabiri konyine Mba ngomba kuyihagurutsa hano mu rugo yuzuye. Nyine ni kwanga kubita uyu Kuri njye muntu. umukozi akunze kwicara kuri moto. Kuri kumenyereza abakozi. Oya si ukubakumenyereza nawe ni ugukabya. Jya umenya ko umuntu ari n'inkunda ariko. Umukozi kuri moto yanjye ni ikosa. Umukozi akozwe mu kintu ntabwo ari umuntu. Aho wahereye wowe nk'umuntu mukuru. Kubonye umwana akina n'amayeri yanjye wigeze ubona akina na nuze zasa. Rega mani wifata ibintu ureke ufate ibintu bidahuza ngo binabihuze. Kuba musanze yicaye kuri moto nta kintu Ariko yishe. kuba ushaka kwigira umwana mwiza. Nta by'ubwana bwiza ariko kuri no guhotera umuntu. Ni uguhotera umuntu. Uzi ko bagufunga cyangwa Urase ni umuntu. wibagiwe n'inifomu wambaye. Kara ni akantu. Wibagiwe inifomu Ahubwo wambaye. yibagiwe ko inifomu nyifite. Iyi nifomu niyo kurengera abaturage Ibyo ntabwo ari tubireka, ibyo kubahohotera. tubireka. Neza mbanze nyishyiremo feri yawe. Akira. Kuno gukina n'ibi. Iyi moto nayiguze kugira ngo ijye ingabanyirize urugendo. Urambona ari amabyaze yihinga mu Ariko se wimutuka dore wanamwirukanye mureke. Ni sawa. Urasa neza. Thank you. Nuko ubusanzwe naraka ariko si ugukomora. Ah, ubwo wanyiyeretse nyine. Urarya iki? Ndarya iki ubu warya n'indura riri hano. Ako si induru ntiyarangiye. Okay, tugende ndareba muri frigo basi. Se yihorere baraza kwihanagura. Kubita inzu ibipfunsi. Uhumura inkingi. Muri zitata. Muganda arahari. Urimo kurira se wabaye? Muganda arahari. Kuri kurira se banza umbwire ikibazo wagize. Yewe mbabara umbwirira muganda. Afande amereye nabi ampoza ku nkeke. None se kandi noneho n'agacupa narakaretse. Kuko muganda narabiretse. Mitsu ubu waretse icupa? Naretse icupa burundu. Ubu kumeze ntaryo wafashe? Izina ry'Imana mfashe agacupa kamwe. Cyangwa Mitsu niwe uba wamwiyenjeje? Ni izina ry'Imana pe. Namwiyenjejeho gute se? Usiga ibyo bintu akumereye nabi ku buryo urira. Araje aramfata arankubita. Anturaho moto. Anturaho moto. Kuki? Arifata anturaho moto. Nisubire mu rugo. Ariko bose mbanze nca hano kuri mugande. Aze agende ansabire imbabazi cyangwa se ko mbona se utavunitse. Anyishyurize n'amafaranga wenda. Anyishyurize amafaranga afite ayampembe nigendere. Ambwirira mugande. Yambwirira mugande aze agende. Ese umuntu w'umugabo ararira? Birambabaje ni agahinda. Oya wirira nawe wikabye. Ni agahinda. Oya oya. Mbese ubwo wowe umuntu w'umugabo ararira nk'uruhinja. Uzi ko urimo kurira nk'uno mwana wariraga. Nuko ari wowe bitariho. Avande. Komera cyane hasi. Aka kanya uribagiwe? Bigenda bite? Aka kanya mico uribagiwe? Ntabwo uzi njye na beef dufitanye, ibyo wankoreye urabyibagiwe? Wana ako mitsi, ntabwo wumva wowe? Ay, sinagusabye imbabazi, sinagusabye imbabazi. Wemeye gute kandi kwinjira ngaho? Mbese ko nsanze ndimo gukubura, arira nk'uruhinja ngo arashaka mugande, nari bumwirukane se? Mfana iki nawe? Hari ikintu wowe ufana nanjye? Wowe soja mu rugo vuba vuba, mitsi, soja mu rugo vuba. Ikintu cy'igicucu kidafite ubwenge, uvuze ngo iki? Basi wanyishyuriza amafaranga yanjye, mbabarira ni ukuri. Sohokera mu rugo rimwe. Mbabarira n'izina Kabiri. ry'Imana. Ari amakosa nagukoreye, sinagusabye imbabazi, sinakubwiye ngo mbabarire kuko wamusabye. Nazo nguha murajyana gusohora. Wambabariye kuko Vuba vuba, muso- wambabariye. Hari umuntu urwana mu gisibo, basi wanyishyurije ko. Mwishyurize? Haje, haje, samahani. Muta tugende, wayemeye se? Bose ndayemeye, ariko nyine ubu mpaye amafaranga make nk'iyo wongeraho. Asa amafaranga make wowe? Turuwasa kweri, turuwasa ni amafaranga menshi. Ni makeya mwana kuri rwose. nta mafaranga batuguruka ahubwo. Ntacyo, reka ngo utware, ariko ubutaha uzayongera. Amata. Muraho, patoro? Komera komera. Amakuru se? Amakuru ni meza. Mbwire nanjye umumotari yepfo ariyo aza ntware. Ushaka moto igutwara? Ndashaka kugira i Remera. Ugiye he se? I Remera. Sha mwana, tugende, ndi kwihuta mwana. Si ureba? Nese ugiye guhita umutwara? Ntabwo, Kuko niwe ntabwo. i Remera mwana nkuyeho. Turuwasa mbonye amafaranga menshi. Nta gahunda muba mufite kabisa. Ese ubwo uba None nkorere nicaye kuri turuwasa moto mbonye 1000 nkuyeho 2000 ngubonye ngo wowe. umugenzi ngo ugire ngaho gumana ibyawe. Ugiye i Remera ahagana ese Ku bose? Giporoso. Hari urama bibiri byonyine. Umva se bose, umva umva tuvugane. Amafaranga 400 urayafite cyangwa ntabifata? 400 ni make rero. Nta urere. Umva se. Nagiye. Umva boss, izo turuwasa zime. Uti hajya akaba ari uzi ubisibanganya ubisiba, njye ntabwo nshobora kumufatanya cyane. Noneho yankunuyeho moto, noneho yantuyeho moto. Wamusabiye imbabazi koko? Wamubwiye basi ukamusabira. Wamusabiye imbabazi koko, Mana nyagasani? Basi mubabarire. Muga haje, ntitwabanye koko, ntitwabanye. Mwapfuye iki se Nawe wowe? ariko wirira. Mwapfuye iki? Nanjye simbizi, arara aramponda arambwira ngo ninzoga. Ariko ubwo umuntu yakifata akagukubita kuziza ubusa? Ariko se umwana w'ikinege, njyewe nakora igikorwa cyarakaza umwana w'umuntu? Ariko yitonda. Aragatsindwa n'Imana, agatsindwa n'Uhoraho. Ubwo urabona Cyangwa yakifata. wamututse mitsi. Ii, ku bana mutukira byo biranashoboka cyane. Ni ukuri kw'Imana, kakubwiza telefone yawe gusanga umuntu nyagasani akuvande. Yasanze se basi uri kumwiba, uri kumurira ibiryo? Avande, hera ku nzoga narayiretse. Umuntu waretse. Akanogo narakaretse. Biragendana. Biragenda byose, narabiretse. Wowe hakuzetse mu kanya. Ibaze ko urimo kurira Banyishyuriza nk'uriya mwana. amafaranga. Inde? Nyishyuriza amafaranga. Wishize nde? Afande. Agufite angahe? Eh? Agufite angahe? Iki? Agufite angahe? Inde? Afande. Eh. Agufite angahe? Iki? Agufite angahe? Inde? Afande. Eh. Agufite angahe? Iki? Agufite angahe? God have mercy upon us. Amafaranga andimo amezi 6. Urimo amezi angahe? 6. Ku kwezi ukorera angahe? 6000. Ubwo yose hamwe ni angahe? 9300. Allah. Urumva utamemukiye? Amafaranga urumva ayora cyangwa ageze muri cumi na? Kamureke njye kwiyongereza umwana, ubwo se muri kumva atari 15? 13, 15,400 gutyo. Sinabona amazina abira katurebe. Si amezi 6? Bajya bambwiye ko ukwezi kumwe ari 3500. Urimo satanisha ntabwo ari gusa. 3500. Nakubwiye angahe? Ariko nakubwiye ko ari angahe? Buri byose ni wowe Mico, vuba vuba, birahano mu rugo, byose ni nawe wabiteye. Ntacyo waje kunyishyuriza koko. Wambabariye koko ukajya kuri kariya nshuti mfite muri iyi Kigali koko mana. Ndajya imbere y'uriya mugabo umubwira ngo iki? Wambabariye koko. Ndajya imbere y'uriya mugabo umubwira ko yakoze iki kugira ngo ajye kujyamo amafaranga. Unyiciye umunsi ninafunze nirije uratuma ndya nonaha ntabwo ndi inshuti yanjye.